Ikiguzi cy'umunezero sizoni ya mbere episode ya 11. Ubushize Divine na Damoro bari bateguye umugambi mubisha wo gutanya Aline na Patrick. Aline se ko yari yijeje Damoro ko agiye gutekereza ku rukundo amusabye, yaje kumuha ikihe gisubizo. Reka twumve. Uwo munsi Aline nawe yatashye atazi yari kuko yumvaga atari gutekereza neza. Yageze iwabo ahita ajya mu cyumba cye abanza gutekereza ku bintu byose yaganiriye na Damoro. Ntabwo yari azi ikintu ari bukore. Ku ruhande rumwe yabonaga ari buze kwemerera Damoro nubwo atamukundaga, wenda urukundo ruzagenda ruza buhoro buhoro, ariko ku rundi ruhande akabona atatererana umukunzi we. Kuba yakomeza gukundana na Patrick byamubereye ihurizo rikomeye cyane. Akiri aho yagiye kubona abona Patrick amuhamagaye, nuko ahita ashidukira hejuru. Yese yuko ibintu byose yaganiriye na Damoro ndetse akibuka ukuntu yamuhaye icyizere, byose akabikora asa nk'uciye inyuma umukunzi we, akumva ntabwo ari bubone ibyo abwira Patrick. Yanze gufata telefone irindi ivaho, gusa Patrick arongera amuhamagara bwa kabiri. Aline yahise ayifata, nuko Patrick aramubwira ati, "Sheri amakuru. Ese kuki rero wanze kumfata?" "Nabonye umpamagaye nyine mbura imbaraga zigufata. Gusa umbabarire Patrick." "Ariko se ufite ikihe kibazo ari? Meze neza koko?" "Rwose ntabwo ndi kugusobanukirwa. Ndakwinyize mbwira byose nta na kimwe nkinzi." "Sheri, ni ukuri meze nk'umuntu uri mu kizamini. Nako sinzi niba ari ikizamini cyangwa ibigeragezo by'urukundo. Nsigaye mbura ibitotsi, nkibaza ibibazo byinshi by'urudaca, nibaza niba ngukwiriye cyangwa niba ntagukwiriye. Nibaza niba nararemewe kuba uwawe nkabiburira igisubizo. Ese kuki ngukunda ariko isi ikaba ishaka ko ntaguha urukundo nkugomba? Patrick, ni ukuri ntabwo nanjye nzi ibintu ndimo." "Ese Sheri, ubwo mperuka iwanyu ntabwo wampaye isezerano ko tujya gushikama tukarwana ku rukundo rwacu? None se ni iki cyakubayeho cyatumye utangira gutekereza ibintu nk'ibyo koko? Ari ndakwinginze." "Patrick, yego naguhaye isezerano, ariko umenye ko turi abantu. Hari ubwo ubwira umuntu ibintu ukurikije amarangamutima ufite muri ako kanya, ariko yagenda ukongera ukabitekerezaho ukabona ubundi buryo bwiza wagakwiye kuba wabivuze. Nyine icyo mvuga." Patrick yahise yumva ubwamuzamutsemo, nuko abwira umukunzi we ati, "Icyo ushaka kuvuga ndakizi. Rwose ndagukunda kandi nta yandi mahitamo mfite uretse wowe. Ibintu byose uri gutekereza rero bigumane ntubimbwire." Aline yaratuje nuko abura ikintu ahita abwira Patrick, ariko mu mutima we yumvaga aremerewe cyane. Patrick yarongeye abwira Aline ko niba hari ikintu ashaka kumubwira yakimubwira bagashaka uko bagikemura aho kugira ngo ababare. Patrick yabishimangiye amusaba ko yavuga uko umutima we wiyumva kose kugira ngo aruhuke. Aline yahise arira, nuko Patrick atangira kumusaba gukomera. Patrick yagize ati, "Mukundwa, ndabyumva ibintu byagukomereye. Ndetse impamvu wumva umutima wawe uremererwe no kubura amahitamo y'icyo wakora n'icyo wareka, ni uko urukundo rwacu rufite icyerekezo. Ari njye ibi byose biba aho kugira ngo bince intege, ahubwo birankomeza. Kandi nuko nabikubwira aka kanya ngo ubyumve, gusa nanjye ndi ku rugamba rukomeye ndetse kurusha urwo uriho." "Patrick, ndagukunda cyane pe. Gusa hari ubwo umunezero wawe mbona nzawangiza. Hari ubwo mbona ko nabaye ikibazo ku bantu cyane cyane nka Divine. Ibyo umbwira byose ndabyumva, ariko hari ubwo twirengagiza ukuri k'umuntu dukunda. Divine aragukunda cyane, kandi nta mpano nziza ibaho umuntu ahabwa n'Imana nk'umufasha waba mukunda. Ese Patrick, aho kugira ngo uzabe warashenguye umutima wa Divine, wamuhaye umwanya mu mutima wawe ko urukundo rugenda ruza uko umuntu arwizereramo. Umbabarire kugusaba ibi, gusa ku bwanjye ndabona twagakwiye gufata umwanzuro kuri ibi. Yego ndi kujya mpindagurika nk'igicu muri iyi minsi, gusa ushobora gusanga ugukunda byo gusara." Aline ntiyarindiriye ko Patrick amusubiza, ahubwo yahise akupa telefone. Patrick yabaye nk'umusazi, nuko arongera ahamagara Aline, ariko yumva telefone yayikuyeho. Yahise amwandikira ubutumwa bugufi amubwira aho bazahurira ndetse n'umunsi n'isaha bazahuriraho niba koko ngo amukunda. Ubwo Divine aho yari ari, amatsiko yari yose yibaza uko byagenze hagati ya Damoro na Aline. Yahise amuhamagara, nuko bategura guhura ngo baganire. Ntabwo byatinze, umunsi wakurikiyeho bahise bahura, nuko babanza kuganira batebya ndetse banatera urwenya
uko Damuru yasetsaga kandi cyane agati kagaturika akandi kakamera. Nyumva akadomorwa. Divine yagezeho aramubwira ati: Damu, twaheze mu biparu nibagirwa kugusaba ngo umare amatsiko. Singaho. Ayahe matsiko se ngo nyakumara butazongera kuyagira. Wikwijijisha yewe. Nyine mbwiraho wowe na Aline bigeze. Ariko biransetse ukuntu uburyo ndi gushaka gutsindira umutima wa Aline bisa nko guhangana. Nyine ndavuga nkaba mfite uwo mparaporo yaho bigeze uko bimeze nuko nabikoze. Ese Divi hari inyungu bifitemo nuko ukunda Patrick kandi nawe ukaba ushaka kumwigarurira? Ariko se Damo, ubwo ni ibicyo uri kumbwira koko? Gusa urabizi ko nkunda Patrick byo gusara kandi ikintu cyose cyatuma abo wanjye cyanshimisha. Ese kuba nawe ukunda Aline nkaba naragusabye ko twafatanya buri wese akegukana uwo mutima w'ukunda, ayo ni amakosa nakoze? Nyine ni byiza ariko buri wese yakabikoze mu buryo bwe kandi butari mu buhemu ndetse no kubanganisha. Ugakora igishoboka cyose kugira ngo Patrick akwiyumvemo nanjye bikabuko nkigarurira Aline. Gusa kubatandukanya niyo ntego. Divine yumvise Damuru yizera bitandukanye n'uko yizeraga ko akwiye kwigarurira umutima wa Patrick, nuko ahita amubwira ati: Okay, nta kibazo. Base hari icyo waba warabikozeho ngo umbwire? Aline twarasohokanye turaganira ndetse mubwira uko umutima wanjye umwiyumvamo. Ntabwo yahise ansubiza ako kanya, gusa yampaye amagambo y'icyizere ambwira ko agiye kubitekerezaho. Divi, uburyo igihe nkunda Marine ntabwo ari bwa bundi bwatuma nangiza amahitamo n'ibyishimo bye ngo mbone kumwigarurira, ahubwo mu icyizere cye, kuko niba ari uwanjye Imana izatuma biba. Ikindi kandi niba atazaba uwanjye nta mpamvu yo guhatiriza. Cyakoze urakoze Damo. Yego turabakunda ariko dukwiye gutuma badukunda bitanyuze mu buryo bwo kubatanya. Niba bazaba bacu Imana nibanga iduhishiye nk'impano. Ese hari inama wangira y'uburyo narushaho kwigarurira umutima wa Patrick ko wenda wasanga uko mbikora abasore batabikunda? Divi, wenda si ngombwa ngo menye uko wari usanzwe ubikora cyangwa ngo menye ibyo Patrick akunda, gusa hari ukuri kumwe ku kintu gikundwa n'abagabo bose. Icyo niyo ntwaro ukwiye gukoresha. Divi nese yumva agize amatsiko nuko abwira Damuru ati: Nguteze yombi. Igitsina gabo tuva tukagira dukunda umugore utwitaho. Nubwo abakobwa bo batabikozwa ariko dukunda udufata nk'umwami. Twese twaremanywe icyubahiro. Rero iyo ubaho umugabo warengize ukamwitaho mu buryo bwose bwo kumwereka ko ibyiza byose kandi aruta abandi bose, nta kabuza uba ugenda umufatisha. Rero na Patrick ntatandukaniye n'abandi bagabo. Ndakubwiza ukuri ko umukobwa uri mu rukundo n'umusore aramutse yitwaye nk'aho ari umugore we, ndavuga mu buryo bwo kumwisanzura no kumwubaha, ntibyatwara igihe kinini ngo uwo musore agufate umwamikazi. Ibyo nubikora na kwihangana no kutarambirwa, Patrick uzagenda utsindira umutima we. Divine ashimira Damuru ku nama nziza muhaye. Mbere y'uko batandukana, Damuru yarongeye abwira Divine ati: Kini nuko ukwiye kuba inshuti ya Aline itari yaryaho kugira ngo mube abanzi. Uko Patrick amenya ko uri umwanzi wa Aline, niko ibyo uzamukorera byose azajya bibona nk'impfabusa. Bagezeho baratandukana, gusa Divine agenda atekereza ku bintu byose yaganiriye na Damuru ariko akumva arabigaye, kuko nari kwihanganira kubona Aline na Patrick bakomeza gukundana. Patrick na Aline nabo umunsi bari bahanye warashyize uragera. Patrick yageze kare gusa atungurwa no kubona Aline yahamutanze. Yisaba zari no kubya mugendekeye kugira ngo aze kare kurusha uko Patrick yabikekaga, nuko Aline aramusubiza ati: Patrick, erega urukundo rurahambaye. Hari ubwo umuntu ugukunda yivumbura azi ko ari cyo gisubizo cy'ikibazo gihari, gusa nibwo aba yishyize mu mwanya wo kubura amahoro. Patrick yitegereje umwanya Aline nuko aramubwira ati: Ari wampobeye. Aline yahise ahaguruka barahoberana. Patrick yumva biramunyuze cyane. Bamaze guhoberana barongeye baricara, nuko Patrick abwira Aline ati: Mbabarira, ntuzatume nongera gukunda undi. Ntabwo nabishobora kuko niwe mwamikazi w'umutima wanjye. Ese ari kurwanira urukundo rwacu biragoye? Ese niba imiyaga y'amafuti iza kaduhungabanya, ubwo imiraba n'iza ntizadutandukanye by'iteka?
koko waretse tukaba abasirikare ku rugamba tukagira imitima ikomeye kandi tukitegura icyatwitambika cyose. Rega ntabwo inzira y'urukundo rwanyarwo yaba nziza gusa, akenshi birimo amahwa kandi byanze bikunze abanyuramo bihanganye barayirangiza. Ndagukunda gikundiro. Amagambo Patrick yabwiye Aline yaramunejeje cyane ndetse amutera kurira. Nuko Aline abwira Patrick ati, kucyo byansaba cyose noneho ngusezeranyije ko ngiye gushikama. Ndagukunda cyane Patrick. Umunsi wabaye ibyishimo kuri abo babiri. Patrick yatashye anezerewe cyane. Nuko ageze mu rugo iwabo asanga ababyeyi be bamutegereje. Nta bintu byinshi bavuganye uretse gusaba Patrick kujya kwicara kumva ibyo bamubwira. Patrick yaricaye, nuko papa atangira kumubwira ati, mwana wanjye, ubu koko nzageze nkubwira. Wenda inkuru nakubwiye uriya munsi nta kintu yakumariye, ariko nakwibutsaga ko mu gushaka umukobwa uzakubera umugeni ukwiye no kureba ku mubano imiryango ifitanye. Reba ukuntu witwaye kuri Divine kandi ari umukazana wacu. Ese biriya nta kintu bikubwira? Mama Patrick yese yungamo aramubwira ati, uretse Divine wenyine nta wundi mukobwa dushaka muri iyi nzu. Sinzi icyo bizagutwara ngo wiyumvemo Divine. Ni umukobwa ufite umuco mwiza, wubaha kandi akiyubaha. Uretse n'ibyo, umuryango we ni inshuti y'umuryango. Papa we yambwiye ngo yagusobanuriye igihango dufitanye n'iwabo wa Divine. Mbisubiremo Patrick, undi mukobwa utari Divine ubwo ushaka uzamujyana. Nibyo twashakaga kukubwira. Patrick amaze kubyumva yaramubabaza, nuko ahita akomeza ajya mu cyumba cye. Divine mama Patrick bagezeho barahura kugira ngo bige ku kuntu bazahaga Soparine ndetse bakamwima kuri Patrick. Banogije umugambi, nuko Divine ha gahunda Aline yuko bahura. Aline nawe abona nta mpamvu afite yo guhakana dore ko ari yiyemeje gushikama mu rukundo rwe na Patrick. Aline yashyize aho bari guhurira, nuko atungurwa no kubona Divine atari wenyine ahubwo ari kumwe n'undi mubyeyi. Aline yaricaye, nuko umubyeyi aramubwira ati, umva mukondi kwihuta, niba utigeze umenya ni njye mama wa Patrick, umusore wirirwa ushaka guhumya amaso. Umwana wanjye watumye atagishishoza ku buryo wagira ngo waramuroze. Menya ko imiryango yagiranye igihango ko Patrick na Divine bazabana. Urumva rero ko umuntu wese wakwitambika aho hagati yaba atangije guhangana. Ndaguha agasopo kandi ndanakwiyama ku muhungu wanjye ngo umureke kandi umujye kure. Bohora umutima w'umwana wanjye kuko ntuteze kuba uwawe. Umuryango wacu ntuzigera uguha ikaze wa mukobwa we. Ese ubundi ko mbona uri umukobwa w'uburanga, kuki utashaka undi musore ugukwiriye? Mama Patrick na Divine bahise bahaguruka. Aline bamusigaho ari mu gihirahiro. Mana we, uyu mukobwa n'uyu mugore se ko mbona batangiye kurengera, aho ni amahoro naho ubutaha. Icyo gice mumaze kumva cyanditswe na Eric Niyonzima, kinononsorwa na Dominique Kubwayo, yasomwe na Jessica Manzi Mugeni ndetse na Samuel Dushimimana. Amajwi yafashwe kandi atunganywa na Izerimana Fiacre. Mwakoze kudutega amatwi. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.